Ariko ikibazo ntabwo ari icyacu. Ikibazo ntabwo ari icyanyu. Gasongo, wowe urabyumva gute? Nanjye ndumva ikibazo atari icyacu da. Kwanza amaze kuvumbura impamvu musigaye mumenyera. Niba ari uko channel itarahemba, ariko ndabihamya neza ko nimara guhemba buri wese azajya yakira icyabiri. Icyabiri se ninde wacyemera? Icyabiri ndagushinyitse. Channel se yabambye angahe? Ahubwo ibyo reka tubireke. Nk'ubu ngubu makangarari muri kubona atari kudutinza hano? Uzi ko usetsa? Ari kudutinza gute se? Ariko cameraman nawe ntago araza. Ngaho nimumfashe. Tugufashe iki? Ndi kugira ngo mumfashe Makangara tumukomere amashyi. Nawe se iki kibaye iki? Nimumfashe tuyamukomere da. None se ko Makangara ndi kubona yatinze, nkaba numva muri kumuvugira, byagenze ute ubundi? Bose ntabwo turi kumushyigikira, ariko nawe yakabije da. Ariko ntabwo twamurenganya boss, dore natwe twaje mbere y'isaha, nta kintu twari bwakore. Eh, mama yangu, game over. Rwagana aragenze ndabona. Mbega ubu twakoze ubusa twebwe. Si ubusa, ariko niwe washyizeho saa 8, boss. Ariko uzi ko mwese muri ibigoryi? Nk'ubu ngubu kuza mbere tukaba twitoza tugasubiramo n'utuntu tutibuka, ntabwo byari kuba byiza kurushaho? Reka nze muhamagare mubaze aho ari. Allo? Allo? Ariko usigaye wumva ngo wanankubita. Ngo iki? Oya, usigaye wumva wanankubita da. Ibyo se ni ndabikubwiye kandi? Ese niba utakinyubaha, oya, cyangwa nuko channel itarahemba? Ibyo ngibyo byihorere boss, ubwo si ibyo ngibyo nibyo nagenderaho? Ni uko njye nari nkiri guteka. Nawe nyumvire ubugoryi uba ufite. Ibyo guteka ninde ubikubajije? Caho Makanga, yihute cyangwa nkumena agatuza, dore ntaho bakarepara. Nimba ari njye uri kubara, reka nze mfate agapira ndaje. Ariko ikibazo ni icya cameraman, ntabwo ari icyanjye. Erega ibi n'ibibazo byose niwo biteza. Kwanza reka mbabaze, scene zose muracyazibuka? Yego, turacyazibuka, gusa hari n'umwe utakizibuka. Hano cameraman, ugeze he? Eh, ngo iki? Nose urumva aho tugendana gutya? None se ngo bigenze ute? Birangiye cameraman atakije? Ngo cameraman ntakije walayi. Reka nawe, ibyo se yabidukora? Ese kunda ngo bigenze gute? Bose muzibaze, cameraman ambwiye yuko ngo muhembe amafaranga make, none abonye aho bamuhemba amafaranga menshi ngo ntazagaruka. Sha kunda, reka mbabwire, njyewe intege zicitse. Boss, ntugacike intege. Kugira turya amafaranga y'umuzungu ni uguhozaho. Njye zanjye ntabwo ziracika. Wowe izawe nimba zitaracika, izange izo zimaze kuguduka. None se ubwo boss tubigenze gute? Sha boss, aho bigeze ubu ngubu ndabona tugiye gukoresha telefone. Iyanjye yo mube muyikuramo kuko ntabwo ifotora. Se nanjye mushaka mbabwire ko mukoresha iyi? Eh, dore amakangari Hanyemo n'abaradukoresha. nose uri kubona nyifashe gutya itashizemo umuriro? Ariko boss, ndi kubona akunda afite imbwa zote. Munayiwona. Reka abe ariyo dukoresha. Ina kamera. Bici ibi nani utakamata video mwa hii telefone? Nani? Kwatu mubaye abadiaspora none. Ariko sinzi impamvu Makanga ndi kubona ko umwanzuro turakoresha iriya telefone. Boss, iyi phone inataka good picture. Sha ndi kubona kugumana namwe byaza kuntinza hano. Tudatinze rero, nimuze tujye kuri set. Niko kuri. Nose boss, Gasongo niwe ugiye kudufotora? Erega bana, ubuze icyo ashaka afata icyo abonye. Gusa ko cameraman wacu yadutindije, ufate Gasongo ye nawe nyabizi. Urimo satani. Nyamara boss, Gasongo ntabwo umwizeye. Reka aho ngiyewe yancanze numiwe. Noneho comedy Gasongo agiye gufotora zaba zirya. Mwebwe ibya Gasongo mubimparire. Mbo ndakeka scene mwese murazibuka. Turazibuka. Action! Eh, Makanga, iyo nibutse kera nyine tukiri abanyeshuri ukuntu twajyaga twitwaza. Mwitwaza iki sha? Eh, inkoni baranazidukubitaga sha. Bazibakubita iki sha? Twe ntawe ari kutuzana ubwo bugoryi. Eh, kupita inkoni ziri nk'umushyushyu umwoyo bakawutukuza. Koko ndabyibutse, uwo ni kino gisi wagiraga ubwo bugoryi. N'uwo. Ok, gutya murimo nimukomeze nta kibazo. Uwo ni we. Ndabyibuka sha, kino gisi niwe wagiraga ubwo bugoryi bwo guciranaho ngo dudududu. Yegeze anshiraho umunsi umwe ndababara. Ukunda kino gisi yaziraga abantu bagufi se sha, nkatwe. Uzi iki gihe yongeye akagaruka. Ishuri nakemera nkarisubiramo ngiye guhangana nawe. Okay, scene ya kabiri mushutinge vuba. Scene ya kabiri ko ndayibukara, banyibukije kunda. Simwe ko bakobwa se? Noneho rero kunda rero ngusetse sha, buriya nta kintu kibi kibabaza ko gukinishwa n'umukobwa. Kunda, ndakubwiza ukuri, yarambabaje. Ubu se ubaye nkanjye waba iki? Ikibazo, ubuzima nk'ubwawe ntabwo nabushobora, njyewe menyereye gutereta. Impamvu buriya reba ibintu Keza yankoreye. Keza ajyeho ankinisha ankinishe, kumbi ajya akagambane na Divine. Divine anankunda ntabizi sha, ibaze gusa iyo nkikundira Divine mbere y'igihe. Ngo iki? Igitangaje nuko umunsi namuhaye amafaranga menshi aribwo nabimenye. Mwe muretse gato, videwo na foto ye sindi kuzibona. Nose ka kantu nakubwiye gukandaho ntabwo wagakanzeho ngo ziyisevinge? Wapi mwana, ntabwo nibutse kugafungura, ahubwo turabigenza gute? Sha Gasongo, niwe nari nizeye pe, sinkubeshye, kera habayeho rwagakomeye.